Matayo umutwe wa 6 kuva ku murongo wa 5 kugera ku wa 8 baratubwira ngo uburyo bwo gusenga. Igihe musenga ntimukagenze nk'indyarya zikunda gusenga zihagaze mu masengero no mu mayira abiri ngo zibonwe n'abantu. Ndababwira ukuri baba bashyikiriye ingororano yabo. Naho wowe nushaka gusenga ujye winjira mu nzu yawe ukinge maze usenge so uri aho atagaragara, maze so umenya ibyihishe azabikwiture. Igihe musenga ntimugasukirane amagambo nk'abatazi Imana bibwira ko amagambo menshi ariyo atuma bumvwa neza. Ntimukagenze nkabo kuko so azi neza icyo mukeneye na mbere y'uko mukimusaba. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Aha ngaha abantu benshi iyo bahageze hari igihe bavuga bati ntumva ko bitari ngombwa kujya gusenga mu nsengero cyangwa mu kiliziya cyangwa mu matorero. Oya, si byo ijambo ry'Imana rishatse kuvuga. Ahubwo ijambo ry'Imana rishatse kutwibutsa ko tutagomba gusenga nk'abanyabyaha babikora byo kwibonekeza no kwigaragaza imbere y'abantu ko bo bazi gusenga cyangwa se bo bashoboye gusenga. Hari abantu basenga ugasanga iteka iminsi yose ari ku rusengero cyangwa se ku kiliziya, ibintu byose birimo, rimwe na rimwe ugasanga ubiyoboye cyangwa se nyine arasenga yishyira n'imbere cyane ku buryo agaragarira buri wese ko abantu bavuga ati kanaka azaba hari, kanaka ari muri ibi ngibi. Ariko icyo si cyo kibazo. Ikibazo kikaza kuko abikora rimwe na rimwe atari uko abishoboye cyangwa se niyo yaba abishoboye ariko adakeneye kugira ngo Imana yumve isengesho rye, ahubwo akabikora kugira ngo abantu babibone. Ntabwo ari ngombwa rero kugira ngo abantu bamenye ko wasenze, ko uzi gusenga se n'ibindi, ngo wishime imbere y'abantu nyine ngo ubirate. Ahubwo ugomba gusenga kugira ngo Imana yakire iryo sengesho ryawe. Niba usenga ushimira Imana, Imana ikayakira iryo shimwe. Niba usenga uyisaba, Imana ikakira ibyo uyisabye, ariko atari ukuvuga ngo ukeneye ko abantu bakubona. Niyo mpamvu rero batubwira ngo ujye mu nzu, ujye ujya mu nzu yawe ukinge, usengere so uri ahatagaragara, maze ngo se umenye ibyihishe azabikwiture. Ni ukuvuga ko isengesho ukoze ugamije gusingiza Imana, ugamije kuyisaba n'ibindi, ariko atari kugira ngo abantu bose ngo babibone, iryo sengesho rishimwa n'Imana. Ugomba gusenga kugira ngo umubano wawe n'Imana ubashe kwigorora, kugira ngo ubashe gushyikirana nayo ku buryo bwuzuye. Ntabwo ugomba gusenga kugira ngo isi yose imenye ngo kanaka ngo arasenga, ni umunyamasengesho ukomeye, kanaka yahari mu masengesho. Hari n'abajya bavuga ngo kanaka niba atazaza gusenga iki gihe iki n'iki nanjye sinzajyayo. Ayo ni amakosa. Ugomba gusenga kugira ngo Imana yakire isengesho ryawe, ntabwo ari ukugira ngo abantu bose batangarire ko uzi gusenga. Hanyuma ikindi navuga, ntugasukirane amagambo, ahubwo mujye usenga wizeye neza ko Imana ikumva. Ni ukuvuga ngo ugomba kubanza ukamenya ngo mu isengesho ngiye gutura Imana, Imana iranzi, Imana iranyumva. Hanyuma kandi Imana nduvugure ubushobozi bwayo ishobora kunyumva. Iyo uyigiriye icyizere ukayigira inshuti mubana, ukayambaza, mu gihe uyambaza niyo waba uri ukomerewe iragutabara, kubera ko ibizi neza ibyo ukeneye na mbere y'uko ubivuga ibibizi. Noneho ireba uwo mutima rero w'ibituranye kurusha amagambo meza uvuze. Ntabwo bivuze ko gufata umwanya wenda ngo umunsi wo kwirirwa usenga ari bibi kubera ko wavuze amagambo menshi usenga Imana. Oya, ahubwo uwo mutima wagize ako kanya wafashe niko Imana yiheraho iguha umugisha. Nagushimiye rero wowe wakurikiranye ikiganiro. Ngende ihita Yezu Sosthene umuvandimwe wanyu, mbifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku Mana. Hanyuma nkagusaba ngo ukore subscribe niba ubona ari ngombwa, ukore share kugira ngo ijambo ry'Imana ryamamare ku isi hose. Kandi nanone ntubure kuduha inyunganizi cyangwa igitekerezo aho muri komenti. Kandi nanone niba ubyishimiye iki kiganiro twakugiranye, kora kuri like, hanyuma Imana idahe umugisha.
Imana ibahezagire, ndabakunda cyane, tuzasubire mu biganiro bikurikira.